Twongeye kuba ikaza bakurikiye 3D TV nkuko bisanzwe ni Joseph Muvunyi. Aha ngaha twicaye twibereye kuri Karisimbi Hotel ni mu Kiyovu. Hano ushobora kuza kuruhukira n'inshuti zawe n'abavandimwe mukabona serivisi zose mukeneye kandi ku buryo bwizewe cyane. Karisimbi Hotel babafitiye ibyumba byiza cyane, bar, resto n'ahantu heza cyane mbese wasohokera n'umuryango ndetse n'inshuti zawe. Uyu munsi tubafitiye umutumirwa. Ibintu ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye mw'abantu mwe. Hano hari irushanwa ritoroshye cyane, mbona rigiye gutuma turi buze kumenya na Kari Murori. Tubafitiye umutumirwa cyane, ntabwo ndi buze kumuvuga nubwo nzi neza ko ari Teta, ariko ibindi byose araza kubitwibwirira. Redi wamvuze. Teta, amakuru? Amakuru ni meza. Umeze neza cyane? Meze neza cyane. Ufunzemo neza cyane? Ndashima Imana. Urakomeye cyane. Ufite imyuka? Yeah, ndagira ngo dutangire wibwira abakurikiye 3D TV. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Teta Cynthia. Ndumwe mu bakobwa batanye ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2021. Mfite imyaka 21. Magaye ntara y'Uburengerazuba. Niga muri kaminuza mu mwaka wa mbere, ni ishami ry'ubukerarugendo. Nkaba niga muri kaminuza y'ubukerarugendo n'umucuruzi. Uwo ni Teta Cynthia tugiye kuganira. Tugiye gufata akanya katari karekare cyane, katari na gato, tubanze tumenye Cynthia ndetse tunamenye n'iyi Miss Rwanda turimo. Abakurikiye 3D TV mbibutsa gukora subscribe kuri channel yacu kugira ngo mubashe kuduha na comment ndetse munadukoreshe kugira ngo bibashe kugera ku bantu benshi cyane. Mbibutsa ko aho turi ari kuri Karisimbi Hotel. Cynthia, meze neza? Meze neza. Urugendo ntabwo rwakugoye kugera ahangaha? Wangoye wowe. Ninjye zakugoye ngende urugendo? Ntabwo wakoze kuri time. Nagutanze wowe. Wantanze? I'm sorry. Mbanje gusaba imbabazi imbere y'igihe kandi wambabariye, sinzi impamvu yivuzanga. Kare nakubabariye. Cynthia, reka tugarukire ku gikorwa cyacu cya Nyampinga w'u Rwanda. Ibintu ujya gufata umwanzuro wo kubizamo, hari umuntu wagupushinze cyangwa niwe ubwaba byitekereje? Hoya, nta muntu wampushinze. Nabitekereje nyiga muri secondaire mu mwaka wa gatandatu. Ndavuga why not njye ntajya muri Miss Rwanda. Yego. Narangije 2019. Ndavuga okay, uyu mwaka 2022 ngomba kujya muri Nyampinga. Ndataha batangira gucishaho amatangazo ya Nyampinga, numva ngize umwe ubwoba, ahubwo iki ntabwo ari cyo gihe nyacyo, reka nzabikore next. Ahubwo utangira guhogopa? Nari nabwiye abashuti banjye benshi bari babizi ko nzajyamo, ndabatenguha bwa nyuma, ndabwira ntabwo nzajyamo, nzajyamo next year. So ndangije ndabireka, ariko ngumana icyo cyizere cyo kuvuga ati nzajya muri Miss tu ngomba kuzajya guhatana na rya kamba. Wenda bazansinde, wenda bazajya batari ngomba kujyamo. Bazansinde ariko ngomba kuzajyamo. Oya, kuvugiye guhatana byanze bikunze uvuga kuzabatsinda, niko bigomba kugenda. Nje najemo numva mfite icyizere. 2020 iragera, haba haje COVID, ndavuga ntabwo bikibaye. Ndavuga ako Imana irahari izabikora. So ndategereza birarangira. Aho rero bavugiye ko Miss Rwanda yagarutse, yego, nabaye uwa mbere. Okay, sinzi ko nabaye uwa mbere, gusa nahise mbikora, nkora online, ndaregisitaringa ibintu byose, mbikora n'iwacu batabizi. Ababyeyi ntabwo bari bazi, gusa umuntu wari ubizi ni mubyara wanjye, nawe wari ubizi. Narabimubwiye, namubwiye ngiye kwiyandikisha muri Miss Rwanda. Ati gira vuba, ahubwo watinze. Ndabikora, mbona biciyemo, nkora registration, ndategereza bazaduhamagare. Urategereza bazabahamagare. Anyway, wowe unambaye neza cyane. Merci. Akanzu keza cyane, agakweto keza cyane, urasa neza muri make. Murakoze cyane. Njye namajije gutora, wabaye Nyampinga, ubu ngubu. Ndashimye. Cynthia, mu rugo wabikoze utababwiye, umajije kubabwira ko wamajije kwiyandikisha, babyakiriye gute? Papa yarishimye. Papa yarishimye kuko nari narabimuganijeho mbere, ndambwira ko ndashaka kuzajya guhatana rya kamba. Arambwira ati nta kibazo, ariko ntiyamenye igihe nzabikorera. Ndamwihorera, ndamureka. Nyuma rero ngiye kwiyandikisha, nsoje kwiyandikisha nibwo namubwiye. Namubwiye rero, mubyeyi, narangije kwiyandikisha muri Nyampinga w'u Rwanda, ubwo ahasigaye nahawe. Ateye ati kuraje nta kibazo, tukuri inyuma. Mara kubimubwira, mama atashye nawe ndabimubwira, ubwo umuryango wose mba ndabibabwiye. Ahubwo rero hasigaye umunsengere, Imana imbe hafi, nzakomeza. Ufite abana muvukana? Yego. Abakuru n'abato? Yego.
None se ubabwira ko wagiye muri Nyampinga. Umusaza wanjye yaransetse. Kuko niwe nkurikira. Ego. Yaransetse arambwiye ati: "Ey, okay. Kuraje nkuri inyuma nzagutora pe." No, ari ukuntu umuntu atangira ikintu abantu batagishaka, ariko bamara kubona ko yateye intambwe yo kukijyamo bakamushyigikira. Nta n'umwe wigeze guca intege mbere na mbere? Mu bavandimwe wanjye nta wanci intege. Mu bandi bantu ku ruhande? Nta n'umwe wigeze anca intege. Abenshi bambwiraga yuko ugomba kuba warabikoze kera, kandi ngomba kuba narabikoze ahubwo kera. Watinye iki umwaka ushize? Ntabwo numvaga nyine at the right time. Urabizi ko buri gihe kigira icyacyo, ikintu kigira igihe kigomba kuberaho. Ya niyo mpamvu rero navuze bishobora kuba atari umwanya wabyo. Reka ntegereze, wenda nshobora kuba naragiyemo last year nkaba najya muri uwo mwaka washize. Yego. Sintambuke nk'uko uyu munsi natambutse. Ndavuga okay, uyu wenda 2021 bizaba ari cyo gihe nyacyo cyiza. Reka mbireke nzabikore kiriya gihe. Nyampinga uravuga uti uyu mwaka mfashe umwanzuro ngiyemo kandi njenje ntabwo muri buncike. Aha, ni ukuvuga ngo iyo umuntu yamaze gufata umwanzuro wo kujya mu kintu akakijyamo n'imbaraga ze zose, aba afite imigambi muri we, aba afite n'intego, aba afite n'icyo arimo kugenderaho. Cynthia, wowe uvuga uti njye ngiye kujya muri Nyampinga kandi ndamuka ngize umugisha nkatsinda kubera ko babonye mbishoboye, wumva ari iki wakora wowe? Ikintu cya mbere nakoraho, nakora ku mushinga wanjye, nateza umushinga wanjye imbere, ndamutse ngira amahirwe yo gutsindira iryo kamba. Ikindi nateza imbere urubyiruko. Okay, sinashiramo ko rwose naba mfite ubwo bushobozi bwo kubikora, ariko mu mbaraga zanjye naba mfite nagerageza uburyo kinareba urubyiruko nkaruteza imbere mu buryo bw'imibereho bufatika, mu mibereho yabo, cyane mu bana batishoboye, mu byaro, kubateza imbere bakazamuka mu mibereho yabo. Kandi nanone umushinga wanjye nkawushyira mu bikorwa kugira ubashe gusakara mu rubyiruko ndetse no mu Banyarwanda muri rusange. Impamvu nibanda mu rubyiruko cyane ni uko nitwe Rwanda rw'ejo hazaza, nitwe ababyeyi b'ejo hazaza. Umushinga wanjye ukaba ari uvuga gushishikariza urubyiruko ndetse n'Abanyarwanda muri rusange gukora ubukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka y'igihugu cyacu. Umuco n'amateka y'igihugu. Nibikazime. Akenshi dusanga yuko twamaze kwishiramo yuko abanyamahanga aribo bagomba gusura ibintu byacu. Abanyamahanga aribo bagomba kugaragara mu bintu byacu, kandi ni byacu. Hari umuntu ushobora gusanga atabizi, you know, hari umuntu ushobora gusanga atagira iyo motivation yo kuba yagira ibintu byacu asura noneho mu rubyiruko. Akaba ariyo mpamvu nahisemo yuko nashishikariza urubyiruko kubikora, bakamenya ayo mateka, bakamenya umuco wacu, ndetse nkumva ko nzabafasha kugira ngo dukore ubwo bukerarugendo, dupromoting ubukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka, tubigiremo uruhare natwe mu kubaka igihugu cyacu. Cyane ko ubukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka ni inkingi y'iterambere ry'u Rwanda muri 2050. Niyo mpamvu rero nashatse kugira ngo abariho nibanda, noneho rwa rubyiruko narwo rubone izo mbaraga zo kugira ngo babyige, babimenye, tureke kuguma duhuze kuri imbuga nkoranyambaga, turebe uko ayandi mahanga yaramutse, uko bameze, ariko twite ku byacu, twite ku byacu, tubimenye. Niyo mpamvu nabihisemo, numva ko nzabafasha kujya tubigereho, numva ko urubyiruko n'Abanyarwanda aricyo kintu banyitezeho kugira nindamuka mbaye Nyampinga w'u Rwanda nkabasha gukomeza n'ubwo bushobozi n'iryo jwi ryo kubera abana b'abakobwa nabo bagaragare muri sosiyete, bagaragare babashe nabo kubaho neza. Ni kuvuga ngo hari ukuntu umuntu atangira umushinga ukavuga uti uyu mushinga ndawutangiye ariko nabanje kuwugerageza ndebe koko ko ushoboka. Sometimes hari igihe twipasa miremire ugasanga dufashe umushinga ariko wazajya kuwushyira mu bikorwa implementation yawo ugasanga ntago ishobotse kubera ko twipashe miremire. Wigeze ubanza gukora research kuri uwo mushinga kugira ngo ubanze ure ko ushoboka? Narabikoze.
kubera ko ndi mu bucyarugendo nkuko nabikubwiye ni ubucyarugendo ni nabwo nize muri secondaire nabikoreye ama internship ama stage nakoze ubucyarugendo ahantu hagiye hatandukanye numva ko ikintu twebwe wenda impamvu twavuga ko ari ubushobozi bujyanye n'amafaranga ku buryo utabona ko wakora ibyo bintu ariko iyo ufite ubwo bushobozi n'ubushake bwo kubikora ibintu biba bizima ibintu urabikora bikagenda neza impamvu rero nabitekereje nuko ndamutse mfite ubwo bushobozi bwo kuba nkafata nk'abantu babwa mureke twiga ibi ngibi tubimenye ayo ma campaign uko gusura ibyo byose ukabikora ya narabigerageje Cynthia ubundi nyampinga w'u Rwanda yaba ubuhanga ubumenyi umuco ndetse n'uburanga byose birakonda yego uvuka hehe mu rugo ni Kigali kuki wahisemo kujya iburengerazuba prita impamvu nahisemo kujya iburengerazuba n'ahantu nakoreye cyane ni n'ahantu nkunda n'ahantu hari ubukerarugendo cyangwa wakwepye Kigali kubera ko bavuga ngo Kigali ndabizi turimo turi benshi nshobora ntago ari iyo mpamvu impamvu nahisemo mu burengerazuba ni ahantu nakuriye narahabaye mfite umuryango hari ubukerarugendo hari amahoteli ni ahantu nakunze ndavuga hari ahantu mpakoreye noneho kandi hagahura n'umushinga wanjye byaba byiza nta mpungenge ufite kuri ubu buryo burimo gukoreshwa mu gutora niba arimo gutora hakoreshejwe SMS ndetse no gutora online ko hari abantu bashobora kuzamuka kandi badafite ubwo bushobozi bwo kuzamuka ni ukuvuga ngo niba dushaka nyampinga w'u Rwanda ufite ubushobozi bwo kuba yatubera nyampinga koko bakaba barimo gukoresha uburyo bw'ama SMS barimo gukoresha uburyo bwa online gutora ntago dufite impungenge ko ashobora kuzamuka umuntu watsinze muri ubwo buryo ariko mu by'ukuri mu mutwe we nta bushobozi afite hoya nta mpungenge mfite impamvu nta mpungenge mfite buriya abajaji abagize akanama nkemurampaka bo bazi ibyo barimo bazi kureba akavuga okay uyu muntu gutya na gutya na gutya azahagarara igihugu cyacu ni umukobwa ubiberewe ni umukobwa ubereye iryo kamba nta mpungenge mfite nabo ubwabo baba bizi ibyo bakora ndakeka bo ubwabo kubihitamo nabo baba babifiteho ubwo bushobozi bwo kureba uwo muntu ugiye kwambika iryo kwamba ameza ati ubundi baba babizi nta bandi bantu ubona barimo baguteye ubwo baze ku buryo uvuga uti ngende abona rwose nubwo ndimo kubikora mpushinga nshyiramo ingufu nyinshi ariko nta cyizere mfite njye nifitiye icyizere ushingira ku ki nshingira ku mushinga wanjye cya mbere ni ukundwa kandi nkaba numva ko ni ibintu numva mfitiye kugira ngo bizagere kure nta mpungenge mfite namba nta mpungenge ufite uramutse udatowe umushinga wawe ntiwahita uhagarara ntabwo uhagarara none se ubwo umushinga uza kuwunyuza muri RDB ukagenda ukabamurikira umushinga ufite aho kugira ngo binyuze muri Miss Rwanda nabanje kubinyuza muri Miss Rwanda muri RDB naho bizagerayo ariko nabanje kunyura muri Miss Rwanda kuko numvaga yuko niryo shyaka niyo nyota nari mfite ryo kujya mu mbanze ntera iyo ntambwe njye kwiyamamariza ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda abantu benshi cyane abakobwa benshi bakunda kujya muri Miss Rwanda kugira ngo bakunde bagaragare sometimes atari n'ikindi kimujyanye mara kuvuga ati nanjye nge kuri social media ngaragare sibyo niki wabwira abantu babumva yuko kugira ngo umuntu agaragare muri social media ari cyo gishobora gutuma ashyira ibintu bye mu bikorwa gishobora gutuma mbese imigambi yose yari afite ijya mu bikorwa kashobora no kuko urumva ari igihe umuntu ashobora gukora ibintu akabikora atiriwe ajya muri social media ariko ukabikora ku giti cyawe kandi bikagenda neza niki wabwira abakobwa bumva ko kugira ngo bya bintu bafite bikunde bigaragare ariko bagomba kubanza guca mu itangazamakuru cyangwa se muri izindi social media zisanzwe okay rero buri itangazamakuru rimwe na rimwe rirafasha icyo nabwira abo bakobwa ntago kuvuga ko kugaragara muri social media ariko kumva ko ibintu byawe bigiye ariko kumva ko ibintu byawe bigiye gusaccessinga kujya bibe byiza yego ahubwo hari nubwo ushobora kubijyana mu itangazamakuru
bigapfa eh ntibibe bizima wowe igirira ikizere ukora ibintu byawe mu buryo bwawe mu buryo wumva ushaka gukoramo noneho mbere yuko bijya muri social media ubanze uvuge se nibijya muri social media bw'ubundi nihe nyungu nzakuramo ubanze ukabireba apana kuvuga ngo nge mitangazamakuru kugira ngaragare kuko nabantu babazi kureba wese uri umuntu uje muri social media arashaka kugaragara yego nagashaka kuba yakora nabo bababizi ariko iwe wiyo ufite gahunda yawe yo gukora ibintu byawe kujya bijye ku murongo birakunda utarinze kuvuga ngo bigiye kujya muri social media nago kugaragara muri social media ari byo bivuze ko ibintu byawe bigiye umuntu yarimo kwiyamamaza agenda abona abantu benshi cyane bagenda bamujya mu bitugu cyangwa se bagenda bamufasha muri uko kwiyamamaza muri urugendo niki boyfriend wawe arimo kugufasha nta boyfriend fit nta ufite kuki ndamufite urumukobwa mwiza biterwa cyangwa arimo arabyumva nuza kujya hari uramubwira uti nawe urabizi rero situation nari ndimo ntabwo yanyemeraga kuza kukuvuga hari oya ntabwo ari ngombwa wowe wabona no kuza kumusaba imbabazi ukamubwira uti rero ngiye mva nkubwire nanabimubwirana herereye ngiye mbaye mbikubwiye situation ndimo muri aka kanya ntabwo inyemera kuza gutangaza nka sibyo ati ubyumve neza hariya rwose ntabwo nagomba kukuvuga bimubwire ndabizi ikiganiro urumva umva nka girlfriend wawe iyo ari muri situation imeze gutya ari mu rugamba nkurunguru ugomba kumuba hafi no kumushyigikira bimubwira arabyumva ndabizi ari buze kuza kukireba umubwire uti mva nkubwire rero fasha ahantu ntabwo ari nkuko ngutangaza ariko ndaza kuza gusobanurira nyuma urabizi neza se ko ahari kuri kubimbaza uri kwimbwira nkaho ubizi neza ko ahari impungenge zihari abakobwa bose bajya muri Miss Rwanda kuki iyo tugeze ku iyo kibazo cyo kubabaza ku ba boyfriend babo abenshi bavuga ko ntabo bafite nuko ntabo baba bafite bamufite baba bavuga nta n'umwe wari wanshi imbere hano ngambwire ngambwire ni ukubera iki ntabwo mbizi zimwe muri criteria zibagenderaho bagomba baravuga batugomba kuba nta boyfriend ufite ntabwo mbizi ntabwo mbizi twigarukire kuri Miss Rwanda yacu abakobwa benshi muri iyi minsi barimo baragenda mu gihe cyo kuvuga ngo turabizi hari yatambutse ejo bundi hari uko twabonye byagenze nanjye reka ngiyemo you never know eh ntabwo waba uri muri icyo kigali cyo kugera muri abantu uvuga uti nanjye ndabizi nubwo njye nizeye ko nshoboye ariko reka mpe kujyamo kuko hari iminsi runaka ejo bundi tuzi neza ko waje kandi twari tubizi ko adashoboye oya njyewe nakubwiye impamvu nagiyemo nuko numvishe ko mbikunze iyo ukunze ikintu uragikora iyo ukunze ikintu ufite abantu bagutera kuraje yo gukomeza uragikora hari abakobwa bamara kujya muri Miss Rwanda yamara kujya muri Miss Rwanda ntiyanatambutse ariko kubera ko yiswe gusa ko ari Miss runaka agatangira kugenda adakandagira hasi ejo bundi barabimbwiye bambonye mu mujyi baje aho bati Miss ugenda kuri moto ibyo ni ibishya nawe ndavuga nti rero ntabwo ngiye ibingibi byampindura uwo ndiwe uriwe urwego uriho guma ku rwego uriho nta bintu byo kwishyira hejuru ntabyo kwizamura hejuru ngo wijyane hejuru kuki si wowe ubwo bizamura hejuru ya nta mpamvu umwaka ushize habaye Miss Rwanda nicyo ubona kitagenze kuri Miss Rwanda iyo umwaka ushize wumva ko niba uruvuze uti ngewe ari ngewe uyitegura hari icyo ushize kitagenze mbona nakosora ntacyo pe ubona byose byaragenze neza ni ukuri iyiteguye uyu mwaka ugereranyije n'iyatambutse ubushize ubu niyo yariteguye neza ariye bifite ibihe kuko iyi ngiyi yo kubera ni kesi ya covid ihari bafite ukuntu bo babipanze byiza kandi kuko ubushize nta covid yari ihari twari turi mu mahoro byari bipanze neza ku gihe cyabyo n'ibi ngibi nabyo bipanze neza ku gihe cyabyo kuko uri kumva nimba abakobwa 37 bazapimishwa bakajya muri babo ni ukuvuga uri kumva ko n'ibintu bipanze neza babifatiye umwanya babyigaho bipanze neza pe ni byiza ntabwo njye ntandukana n'umumisi wari wese cyangwa se umukandida wo kuba Miss Rwanda ntakunze kumubaza ku kibazo kiri hanze ahangaha cy'abakobwa ndetse n'amafaranga umuntu atekereza abakobwa agahita atekereza n'amafaranga akumva ni ibintu bibiri birimo kujyana abakobwa kuri iyi minsi barimo barashaka kuba bakire kandi batavunitse ntago ari bose navuze benshi ntabwo navuze bose kangahe ku ijana
ubifitiye kangahe ku ijana ntabwo nimuze gushyiraho estimation ngo mvuge ngo ni kangahe ku ijana kuko ntabwo nakoze ubushakashatsi sorry urabyumva ntabwo nigeze nkora ubushakashatsi gusa nta nubwo njya mfata ikintu cyo kugeneraliza ngo mvuge ngo muri rusange ariko ntabwo bikuye uko tubitekereza ugasanga harimo benshi batarimo gushaka gukora ariko bagashaka kuba bakire bica mu nzira nyinshi urumwari urabizi kandi ufite experience mu buzima bw'anzanga nawe ugenda ubibona ntabwo ujya ukunda kubabona babandi bashaka kuba bafite amafaranga ariko mu by'ukuri batarimo gushaka kuyakorera rero ntabwo ngiye ibyo njya mbyitaho buri muntu n'ubuzima bwe buri muntu n'uburyo adirecting ubuzima bwe sibyo ariko njye inama nabagira burya ikintu wavunikiye ikintu wakoreye mu mbaraga zawe nicyo gifite agaciro kurusha icyo utakoreye buriya wakoreye ikintu wagihaye umwanya wawe nawe ubwawe umenya inzira udirectingamo ibintu byawe neza umurongo ubiha bigendamo neza you know rero Kanga mwereke dufatikanye. Ingero zitari zakurojya kubona ukuntu umukobwa afite iPhone 12 cyangwa se afite 11 wajya gushaka icyo akora ugasanga nta kazi agira. Wabaza ugasanga si wabo bayimuguriye. Ugahita ugiramo akantu kakabaza. Ntubazi se? Ntabwo ibyo bintu njya mbibyitaho. Ariko nibura nawe urababona nubwo wirinda kujya mu buzima bwabo. Kuba babaho babaho. Ariko njye ntabwo nafata umwanya ngo ngende mubaze. Cyane se ngende mubwire iyo telefone bite byavuye ntabwo nabikora. Na Miss Rwanda wacu w'ejo hazaza. Kubera iki wumva ntacyo wababwira. Kandi ubibona neza ko byanze bikunze hari ahantu ayo mafaranga arimo guturuka. Uzi impamvu? Yego. Kubibabwira nabibabwira. Ndamutse mfite iryo jwi ryo kuba nabivuga. Ariko kuba na okay kangwe urugero nko mu wenda nko mu bashuti basanzwe nifata nkagenda abwira umugabo ambwira nti ariko rero ibyo bintu fone yavuye he ibiki ambwira aho ngahita yumva ko ushaka kumwinjira mu buzima wowe icyo ukora umushira ku mayange umubwira ho gake ukambwira ko ntago ari byiza wowe kora mu mbaraga zawe ubyigurire kuko ejo n'ejo bundi ushobora kubibura uzongera ubikure he umubwira nyine ako kantu konyine naho ubundi wirinda kubyinjiramo neza ariko ku muntu uba ufite gahunda yo kubimubwira umugira inama akabyumva iyo ari wa wundi uzakumva arabireka iyo ari umuntu ufungutse mu mutwe wo kujya wumva inama umugira arabireka kandi atinda kumva yego ariko abazabona kavuga ati wa wundi yarambwiye ntaburakanasigaranamo kuri wowe ubwawe nka Teta Cynthia iyo ubonye umukobwa wambaye neza aba yambaye iki umukobwa wambaye neza aba yambaye ikanzu biterwa kwambara neza ubundi biterwa n'ahantu ugiye ahariwe umuhungu wambaye neza ahungu se kubambara neza ahungu wambaye neza naribi umuhungu nyine wambaye neza bigaragara nyine gute kuri wowe okay nakubwiye ngo twaje gusanga nubwo nta boyfriend ufite ariko urateganya kuzamugira kamwe urateganya se okay mugiye ngo gutembera wowe nawe ushaka kumwambika ahubwo utambara iki urango jyaterwa n'ahantu tugiye ntabwo mugiye muri ofisi mana yanjye muri ofisi bambara kositimu ubungubu nta kameramani yari arimo kumbwira ngo nimwihorere ngo nakuzonze n'iki wumva wabwira abanyarwanda bose barimo gukurikira Miss Rwanda muri iyi minsi ikintu nabwiye abanyarwanda bari gukurikira Miss Rwanda muri iyi minsi ni uko bantore banshyigikire mfite umushinga mwiza kandi nzi neza ko uzagirira akamaro abanyarwanda muri rusange bagutore gute kuntora ni ukujya muri SMS ahandikirwa ubutumwa bugufi ukandika ijambo Miss mu nyuguti nkuru zose uko arenye wandika ijambo Miss ugasiga akanya ukandika nimero 22 22 ni wandika 22 mu byumba abantu mukurikiye 3D mwese 22 urabutoye Teta Cynthia
Teta Center. Ego. Bakohereza kuri kangahe? Bakohereza kuri 15/25. 15/25. Ego. Ndakuvuga ngo umuntu wese ushaka gutora Teta Center ajye handikirwa ubutumwa bugufi yandika ijambo mu minsi mu nyuguti nkuru asijya kanya yandike 22 yohereze kuri 15/25. Ari baguha ijwi rye. Hanyuma abatora online? Abatora online ni kugihe.com. www.akadomo.igihe.com. Baramanuka barebe ifoto yanjye. Yego. Na nimero 22. Yego. Bakore kuri tora. Yego. Barabamayijwe. Barabaguhayijwe. Hanyuma Teta Sentia. Apari aho barimo gutora. Uja ukubona kubona gute ntazindi mbuga nkoranya bagushobora kubonekaho hari igihe umuntu ashobora kuzaka kugitekerezo ushobora kumbona yego ushobora kumbona nkoresha Instagram yego nitwa Teta Sentia akarongo rimwe niyo account yanjye ya Instagram yego yeah twibutsa bakurikiye 3D TV bose ko twicare kuri Karisimba hangaha mukanya araza kuza kutubwira Sentia niyo bamwakire neza cyane niyo bamwakire nabi kugira ngo n'utani tumukeneye aje kutubwira tumushinga wanje naratsinze ndaje ngo duserebure tuzangira nga muri Karisimba siko bimeze kabisa turagushimiye cyane murakoze cyane nawe urakoze cyane nawe yeah kana mahirwe masa murakoze nishimiye kwana namwe nzamurakoze